nguyu makuru akigera mu gihugu cy'Ubushinwa yakiriwe ndetse na ministre w'ubanye n'amahanga nyuma haza kujya kuhura ndetse na Jinping mu biganiro bagiranye abangaba babiri abategetsi babiri ndetse banakomeye b'ibihugu bikomeye cyane rwose ku mugabane w'iyi si dutuyemo nk'uko byari biteganyijwe Jinping yari yarategujwe kera mbere y'uko yenda habaho n'uruzinduko rwe mu gihugu cy'Uburusiya yari yarabiteguye kugira ngo makuru azaze hariya muri kiriya gihugu yaragiye kuza mbere ho gatoya ya Jinping ariko ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba amaze kuhagera ndetse tukaba tugomba kuba turi kumwe mu makuru aho ni fresh mugerageze mudukandire kuri subscribe mwebwe bashyashya mu kigera kuri paparazzi hanyuma twibanire muri aya makuru nkuko bisanzwe wowe w'umusangwa nawe fati yo linki ugerageze usangize bagenzi bawe aho baba bari ni inshuti zawe zose zikoresha social media bajye bamenya ko kuri RwandapaparazziTV ariho habarizwa makuru atari hivumbi kandi yizewe gatanu kuri gatanu nta handi naho ngaho wahageze ngaho tuyasharinge vuba na bwangu twihute turirukanse tujye mu gihugu cy'Ubufaransa neka tubanze turebe ku rugendo rwa Macron yakoreye mu gihugu cy'Ubushinwa aho yaragiye guhura na mugenzi we Jinping baganiriye ibiki urugendo rwari rugamije iki ibi byose reka tubivuge muri aya makuru noneho twihute cyane tunayavemo tujye no mu yandi uyu nguyu makuru akigera mu gihugu cy'Ubushinwa yakiriwe ndetse na ministre w'ubanye n'amahanga nyuma haza kujya kuhura ndetse na Jinping mu biganiro bagiranye abangaba babiri abategetsi babiri ndetse banakomeye b'ibihugu bikomeye cyane rwose ku mugabane w'iyi si dutuyemo nk'uko byari biteganyijwe Jinping yari yarategujwe kera mbere y'uko yenda habaho n'uruzinduko rwe mu gihugu cy'Uburusiya yari yarabiteguye kugira ngo makuru azaze hariya muri kiriya gihugu yaragiye kuza mbere ho gatoya ya Jinping ariko Jinping aza kumubwira yuko afite urugendo mu gihugu cy'Uburusiya rero nirwo yagombaga kubanza gusoza nyuma akazabona kwakira mugenzi we uyu nguyu makuru mu rugendo rwe nk'uko mu makuru dukesha ibinyamakuru byatugereye yaho ngaho dore ko twe kuhagera byanatugoye kugera tubona ayo makuru ariko kandi mu binyamakuru bitanga amakuru tuba twizeye gatanu kuri gatanu makuru yahagurukanye n'abantu bakaba 52 harimo aba ministeri y'ubucuruzi ndetse na ministeri y'ubanye n'amahanga ndetse n'abandi bose n'abandi batandukanye ariko cyane cyane b'abakozi ba leta aho mu gihugu cy'Ubufaransa mu kujyayo urumva ko nubwo yagiyeyo asa naho yari ari kuri misiyo ya European Union ndetse na OTAN mu buryo bwo kugira ngo bavugane n'uyu mugabo Jinping mu buryo bwo gushaka kumvisha Vladimir Putin ndetse kuba yashobora gusoza guhagarika iyi ntambara mu gihugu cya Ukraine urebye European Union ndetse n'umuryango wa OTAN bo mu kohereza mbega mu ruzinduko rwa Macron hari harimo iyo message agomba kuyishyitsa kuri Jinping bakarebera hamwe ukuntu bahagarika iyi mirwano ikomeje kwose koreka imbaga hano mu gihugu cya Ukraine ndetse ikaba inasenya na byinshi ibingibi Vladimir Putin ibingibi Jinping yawiganiriyeho ndetse na Macron ariko Macron akomeza kumwumvisha uburyo agomba kubwira Vladimir Putin akabanza kuva mu bice bimwe na bimwe ibyo yafashe kugira ngo Ukraine nibashe kuba bakumvikana nabo ndetse ikindi barebeye hamwe ibiba ibintu bishoboka nubwo bari mu biganiro byabo barebeye hamwe ikintu gishobora kuba yenda Vladimir Putin akitwa ko atavuye muri ibyo bice ariko hakabaho izindi ngabo cyangwa se izindi rwego nyoshobora kuza rugasubira muri bino bice aba bakabanze bakumvikana ariko Vladimir Putin yarekuye ibice bya Ukraine ibindi barabiganiriye ushobora kuba utabyumvise neza cyangwa se utabibwiwe neza mu yandi makuru ushobora kuba wumvise ariko inzo ni ingingo zaganiriweho yarahagaze rwose nk'umugabo abwira Jinping aramubwira ati kumvikana na Vladimir Putin
kwa Perezida Zelensky birashoboka, ariko mbere na mbere niwe nshuti ya Vladimir Putin ugomba no gusoza iyi ntambara. Ntabwo twaciye amazi kuri peace proposal yawe wari wagerageje gutanga, ahubwo nk'uko nyine byumvikana iyi peace proposal yawe twayicishijemo amaso turanayibona, tubona irashoboka. Ariko mbere ya byose reka mugomba kubwira Vladimir Putin akabanza akava muri bino bice, cyangwa se tugashaka ingabo z'ibindi bihugu zikaza zikajya muri bino bice, ingabo z'Abarusiya zikabanza zikavamo, noneho zabanza kuva muri bino bice hakabanza kumvikana imishyikirano hagati y'Uburusiya ndetse na Perezida Zelensky. Ariko Zelensky afite icyizere cy'uko Abarusiya bamuviriye ku butaka. Ibi ngibi bigewe kuri njye nka Macron numva ari byo bishobora gutuma yenda izi mpande zombi zishobora guhagarika intambara kandi bakajya mu masezerano yafatika, kuko icyo gihe urumva ibintu iyo bigeze mu masezerano byanze bikunze ibintu biba bigiye kujya mu buryo. Hagati aho icyo twebwe tubona ni ikintu kimwe kugomba kudufasha kugira ngo ibyo ngibyo byumvishe umugabo witwa Vladimir Putin, kuko mu gihe cyose yumva ko hashobora kuba imishyikirano akiryamye mu bice bya Ukraine yagiye yinjiramo yinjizamo ingabo ze, ntabwo bishoboka ko na Vladimir Zelensky aragira ati ntabwo bishoboka ko twajya mu mishyikirano mu gihe yaba kiri ku butaka bwacu, nabanza ave mu butaka bwacu ave mu bice yafashe, hanyuma nimubona tutagiye mu mishyikirano azabone kugaruka kudutera. Ariko mu gihe yakiri mu bice byacu twebwe nta kintu dukeneye kumvikana nawe, niba ari imbaraga akeneye ko tukomeza kurwana tuzakomeza kurwana. Ibi ngibi nibyo Macron yagerageje gusobanurira Jinping, ariko mbega ubwo ari kumwereka ibyo Jinping agomba gukora mbere yuko yashobora kuba nk'umuntu ushaka kunga izi mpande zombi. Ndetse nubwo yavugaga ibi byose, Jinping buriya ni umunyamayeri, yari acecetse arimo akomeje kumva ibyo mugenzi we Macron ari kumubwira. Ariko nanone nubwo yamukomeje kumwumva yakomeje kumutega amatwi, nyuma aza kumubwira ati kubera iki Perezida Zelensky atabemera kujya mu mishyikirano mu gihe ibi bice byaba bitararekurwa n'Uburusiya. Undi aramubwira ati ariko wowe ubaye ari wowe, uyu ni Macron, ubaye ari wowe umuntu akagutwarira ubutaka, kandi ubona ko byanze bikunze ubwo butaka bashobora kuba nta kintu kigaragara gifatika gishobora kuba cyaratumye utwara ubutaka bw'abandi, abaye ari wowe wakora iki? Ibi ni ibiganiro byabahuje, ushobora kuba aya makuru utarayumvise ahandi, ariko twebwe tuba twayatohoje tukayamenya. Nubwo Jinping yavugaga taho kugira ngo rero igihugu gikomeze gusenyuka n'abaturage bahunge, hariho ibintu bimwe muri iriya peace proposal yanjye natanze bigaragara ko haba hariho guhombaho ibintu bimwe, ukirengagiza ibindi ugasingira ibindi. Ariko mu biganiro byabo wabonaga ko Jinping ibyo yavugaga byose yasaga n'uwabaga ari ku ruhande rwa Vladimir Putin, kuko ibyo Macron yamubwiraga byose yarabyumvaga, ariko nawe agahita asubiza ikindi kintu gitandukanye cyane n'icyo yari yiteze by'uko agomba guhita asubizwa. Kuko no mu biganiro yakomeje avuga ati kubera iki iri jambo rya kubera iki hatabaho Zelensky kwigomwa, risobanura ibintu byinshi. Kwigomwa mu yandi magambo uyu mugabo uvuga nk'indyarya uyu nguyu Jinping, kwigomwa bishaka kuvuga yuko kubera icyo Zelensky atashobora kureka ibyo bice mugenzi we w'inshuti ye yafashe Vladimir Putin, noneho bakaganira ariko ibyo bice yabyigomwa ariko amahoro agataha. Aha ngaha rero nka Macron wari watumwe na European Union ndetse na OTAN, nawe yarahagaze aravuga ati ibi rero Zelensky ntabwo ashobora kubyemera, gusa icyo tumva gye nagufasha, icyo gye numva nasaba nuko agerageza kuganira na Vladimir Putin, nanone ukagerageza kubijya nk'umuntu wumvikana nawe, anashiramo n'akano kantu ati ubu kugeza ubu niwe uvugana na Putin akakumva, ariko abandi twese nta kintu akeneye kutwumvaho, gusa icyo dukeneye ni ubwo bufasha bwo kuba ushobora kuba wagerageza ukumvisha Vladimir Putin agahagarika imirwano kuri Ukraine.
kuko aho biri kujya biragaragara yuko intambara ikomeje gusenya Burayi ndetse byanze bikunze igakomeza inakururiramo n'ibindi bihugu gukomeza bijya muri iyi ntambara. Rero Perezida Jinping nyuma yuko bari bamaze kuganira kuri iyo issue baje no kujya ku yindi ijyanye yo n'iy'ubucuruzi. Iyi ngiyi ni inyungu bwite z'Ubufaransa ndetse n'inyungu bwite z'Ubufaransa ndetse n'Ubushinwa. Ibi nabyo babiganiriyeho bagira ibyo banoza cyane cyane ku bijyanye n'imihahirane ndetse nanone n'ihererekanya ry'amafaranga ku gihugu cy'Ubufaransa ndetse n'Ubushinwa. Nkuko byari byateganyijwe abaminisitiri bose nabo baje guhura abo bireba muri ibi ngibi ibyo baganiraga bagira amasezerano amwe babashije gusinya. Ariko nyuma yuko bari bamaze gusinya mbere yuko bari bamaze gusinya aho ngaho Jinping yaje kwemerera makuru nyuko azaganira na Vladimir Putin bakareba icyo bashobora gukora vuba cyane ndetse akagira icyo azasubiza Macron ku bijyanye n'ubusabe bw'ibyari byamujyanye cyane cyane ku byerekeranye n'iyi ntambara ya Ukraine hano mu gihugu cy'Ubushinwa. Ngayo nguko rero ni ibyo ngibyo muri magambo amwe bashoboye kuba baraganiriye ku munsi w'ejo ubwo yageragezaga kujya mu gihugu cy'Ubushinwa kuganira na mugenzi we Jinping. Gusa uruzinduko rwabo rwari rwiza kuko bagize ibiganiro bihagije cyane kugira ngo barebe n'uko bashobora kugarura amahoro hano mu gihugu cya Ukraine. Uburusiya bukumvikana na Ukraine bakareba uko iyi ntambara yahagarara. Ngayo nguko rero reka twiruke dukomereze no mu yandi makuru. Yewe ndahari 5 kuri 5 nkomeza nkuzanira icyitwa amakuru.